Aha, yambu yambu mwese aho muherereye hose, twongeye kubasuhuza kandi turagarutse. Nk'uko bisanzwe ni mwarimu Mbangutse muri kumwe nawe. Nanone turagarutse, tugiye gukomeza kubigisha gucuranga igisirimba. Ni ibintu twiyemeje kandi tutazahwema gukora, tuzajya duhora tubikora. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kugira ngo ubashe kubona ibintu byacu, ni nk'ibisanzwe duhora tubivuga: kora subscribe, share, comment, like. Kandi ababikoze mwese turabashimiye bivuye ku mutima, turabashimiye ni ukuri. Imana yo mu ijuru ibagire neza, ibaheze umugisha, kandi turanabakunda. Icyo twiyemeje ni ukujya duhora tubashyiriraho amasomo, kandi iyo mukeneye muri comment turabibona, ibintu byo mudusaba tuzajya tugerageza kubikora. Turataratangira kwiga rero, piyano yacu ngiyi ni PASER 3000. Nsabe cameraman abyerekane. Ni PASER 3000, mwabibonye. Hari umuntu wanditse muri comment ansaba ngo uburyo umuntu yasetinga amajwi y'igisirimba n'uburyo umuntu yashyira, ngo yakura ingoma kuri flash ayishyira muri synthé indani. Wenda ufite flash, urashaka gukuraho amabeat ari kuri flash ukayashyira muri synthé. Nibyo tugiye kubanza kwerekana ku bantu baba bakoresha izi piyano kugira ngo bizaborohere. Dore ngiyi flash yacu, ngiye kuyishyiramo aho bayishyiriramo. Aha yagezemo. Iyo imaze kugeramo ihita yandikamo "Device is connected". Yamaze kugeramo, murabibona. Iyo igezemo sasa, noneho uraza ukareba ahantu handitse user kuba afite izo piyano za bitatu ngaha, ukandaho. Iyo umaze gukandaho, bakwereka ingoma zisanzwe muri piyano. Reka nsabe cameraman yegeze muri tableau. Bakwereka ingoma zisanzwe muri piyano, ugatambika ukagera kuri flash yawe. Ngiyi nayigezemo kuri USB yanjye, ugakaraga. Noneho kubera ko ingoma zanjye ziba ziri mu mafolder, reka nazise muri aya mafolder yanditseho live, nkanzeho, ingoma zanjye zizahita ziza. Ngizi zose. Urugero, wenda tugiye gushaka nk'ingoma umuntu yashyira kuri synthé ayemezemo. Urugero, dushyireho iyihe sera? Nshaka iyo twashyiraho. Tugiye gushyiraho iyanditseho amba hafi. No izi piyano rero zikunda kurobanura amabeat, muraza kwihangana. Reka dushyireho iyanditseho Aimable. Murayibona yanditseho Aimable, ngiye kuyikandaho. Mwayibonye, nyikanzeho. Ubwo ni kuri ba bantu bafite ikibazo cy'ukuntu ushobora gukura beat kuri flash uyishyira muri synthé ikagumamo. Nk'uko mubibona, turi kuri USB yanjye, kuri flash niho turi. Noneho iyo umaze kuyikandamo, urareba aha ngaha muri tableau, akantu kanditseho copy, ukanda kuri copy. Wamara gukanda kuri copy, bakwereka hirya hano ahantu handitse all, ok cyangwa se cancel. All ni ukuvuga ngo zose kuzishyiraho. Ok, ubwo urakanda kuri ok kuri ko ari ingoma yonyine imwe waselectinze, ukande kuri ok. Numara gukanda kuri ok, uzaza kuri aka kantu kanditseho tab, barakwereka iburyo n'ibumoso kuri tab. Noneho uzahita ugaruka kuri piano yawe. Twari turi kuri flash, urakanda hano ugaruke kuri piano yawe. Piano yawe numara kuyigeraho, ngizi ingoma zo kuri piano yawe. Nurangiza uzahita uza aha ngaha handitse save. Save, ukande kuri save. Numara kuyikandaho, bazahita bakwereka akantu kanditseho ok hejuru hano, ukande kuri ok, byikarage kuriya, ingoma izaba yagezeho. Ngiyi Aimable yageze kuri synthé, yagezeho. Murakoze. Ubwo abari bafite icyo kibazo nizere ko gikemutse. Nanone ku isomo mperutse gushyiraho, ririya somo mperutse gushyiraho, abantu bateye comment bavuga ko nakoze nirukanka, bataribonye neza kuri ngo ta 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 ta. Ngo narirutse. Rero nta kindi tubereyeho. Abatarabibonye cyangwa se abatarabifashe, reka dusubiremo, ntacyo bitwaye, kugira ngo ibintu bigende neza. Aha nsubiyemo, kanze nkore nta beat. Ndakeka ku bantu basanzwe bazi gucuranga atari ibintu byo kugorana. Aya manota nta muntu utayazi, ndimo ndakoresha nk'ibisanzwe nyine. Ni fa dièse dukoreramo, ni iyi fa twakoreshaga, n'iyi C, n'iyi B, n'iyi G sharp mineur. Ndakeka rwose nta muntu utazi aya manota. Ubwo umuntu utarayibonye neza, nizere ko abibonye. Reka dukomeze n'irindi somo twabateguriye. Murakoze. Egereza piyano neza. Turimo turagira gutya ngo murakoze. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ubwo niba hari aho mutabonye, muzandike muri comment mutwereke, n'ibindi byose mushaka ko tubakorera mujye mutwandikira muri comment, tuzajya tubikora nk'uko bisanzwe. N'imbangutse mwarimu, ndabakunda cyane. Imana yo mu ijuru ibagire neza.